Ibyo twinjiye ku kibuga cy'imirwano dukomeje kugenda turebera ibikomeje kugenda bihabera dureka intambara yakomeje kuba yakara cyane aha n'ahandi tugiye kujya rero tugiye kwinjira ku gihugu cy'Ubushinwa aho ibintu byakomeje guhindura isura aho ibintu byakomeje gufata indi ntera amagambo yabaye menshi ndetse Perezida Xi Jinping ashize amanga no kubwiza ukuri kose ibihugu byo mu burengerazuba dore ko byahindukije amaso byayerekeje ku gihugu cy'Ubushinwa kimaze iminsi kirimo kirashotorana bikomeye cyane ndetse n'ibirwa bya Taiwan ikaze ku kibuga cy'imirwano nkusaba kanda subscribe ni kuri iyo buto y'umutuku biba byiza iyo ukoze ukazongera kuko notification cyangwa se amenyesha byacu bikomeza kugenda bikugeraho igihe wayikazi rambuye makuru ku mutekano politika na diplomasi nkuko nabikwemere ko ngomba kuyakugeza inshuro eshanu ku zindi amwe mu makuru adasanzwe amwe mu makuru akomeye cyane akomeje kugenda avugwa ndetse ku kibuga cy'imirwano ibintu byahinduye isura rero ibintu byafashe indi ntera ku buryo bukomeye niho Perezida Xi Jinping umaze iminsi avugwa mu bitangazamakuru mpuzamahanga bigiye bitandukanye ndetse yaje kubwiza ukuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika dore ko kino gihugu cyamaze guhindukiza amaso ndetse cyamwerekejeho amaso ku buryo bukomeye cyane amakuru arimo aravugwa mu Bushinwa n'amakuru adasanzwe ikaze rero nk'uko nabikwemere ko nanjye ngomba kugenda njya gukurikiranira imwe mu nkuru ikomeye cyane tugiye gukurikirana hafi ndetse y'ibyabwiwe ingabo z'igihugu cy'Ubushinwa biturutse Washington imwe mu nkuru ikomeye cyane tugiye kugera tukugezaho y'ibyavuye Beijing byinjira ndetse Washington amagambo kuyandi yabaye uruhurirane ibi byose byaje kugenda bigaragara ko Perezida Xi Jinping ashize amanga ndetse no kutagaragariza Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwoba mu gihe kandi ibi ngibi turi buze kubigarukaho ku buryo burambuye cyane tukarebera hamwe ibikomeje kugenda bikorwa hagati ya Perezida Vladimir Putin ndetse na Perezida Xi Jinping na kwemereka amakuru ngomba kuyakugezaho umwe mu migoroba mibi ndetse mu migoroba yose yaba yarabayeho nguhaye ikaze nibyo reka twinjire ku kibuga cy'imirwano nkuko nakwemereye ko intero yacu ari kwinjira ku kibuga cy'imirwano nawe yawe kunyikiza nuko anda subscribe ni kuri iyo buto y'umutuku biba byiza ukoze ku kazogera kuko notification cyangwa se amenyesha byacu bikomeza kugenda bikugeraho igihe amakuru akomeye rero nayavuye mu Washington yinjira muri iki gihugu cy'Ubushinwa ndetse cyamaze kuba cyakameza mu kugaragaza imbaraga zikomeye cyane ku kibuga cy'imirwano nkuko bikomeje kugenda bigaragara kuri page ndetse n'amakuru akomeye cyane akomeje kuvugwa hagati aho ngaho Perezida Xi Jinping ashize amanga mu gukurira inzira ku murimo ibihugu byo mu burengerazuba byaje kuba byamwitendekaho ndetse bishaka kumwitendeka ku gakanu uyu mugabo ntabwo bafite ndetse akomeje gukoresha ukuri kwe kose kumuvuye mu mutima aho arimo arashaka kwereka Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko ibyo zikora zitazigera zibigeraho Leta Zunze Ubumwe za Amerika naze igihugu gikomeye kidashaka kubona cyasuzugurwa na burumwe wese ndetse cyarakamejeje mu kugaragaza neza kuko byagenda kose kigomba guhangayikisha ibihugu bikomeye cyane ndetse nkuko bikomeje kugenda bigaragaza ko iki gihugu nta mikino gifite habe na gatoya Perezida Xi Jinping rero akomeje kugaragaza neza ko yiteguye guhangana nacyo n'umutima we wose reka twinjira mu nkuru nyamukuru nkuko tuyikesha ikinyamakuru gikomeye cyane ku isi ndetse icyo nta kindi kinyamakuru ni Al Jazeera yanditse amakuru akomeye cyane ndetse akaba ari amakuru adasanzwe amakuru akomeje kugenda agaragara rero kuri page n'ibinyamakuru mpuzamahanga bigiye bitandukanye Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kwihanangiza gukomeye cyane igihugu cy'Ubushinwa zavuze yuko ziteguye kohereza amato y'intambara ibifaru by'intambara imbunda karundura ndetse bikinjira ku kibuga cy'imirwano ndetse bikajya guhangana n'igihugu rero cy'Ubushinwa nkuko bigaragara rero muri iki kinyamakuru kivuga yuko intwaro ndetse zidasanzwe amato akomeye cyane indege z'indambara abasirikare badasanzwe bagiye kwinjira ku kibuga cy'imirwano bakajya kwa bahashya umushinwa bivuye inyuma dore ko banashinze igihugu cy'Ubushinwa gukorana n'Uburusiya mu buryo butemewe ndetse iyi politiki y'igihugu cy'Ubushinwa ikomeje kuzambya ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nkuko bikomeje kugenda bigaragara igihugu kigize akaraka gihe ndetse igihugu gikomeye cyane hano ku isi nta kindi nicyo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nkuko bikomeje kugenda bigaragara rero gikomeje gufata imyanzuro ikomeye cyane ndetse gikomeje kugaragariza isi yose yuko ntabwo bagifite kandi kigomba kubikora vuba byihuse cyane ndetse Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikaba zikomeje kugaragaza neza ko zigiye guhereza isomo rikomeye cyane igihugu cy'Ubushinwa iyi ni ibaruwa ikomeye cyane ndetse yahawe igihugu cy'Ubushinwa igira iti mwitonde nimutitonda turaza kuba twabahereza buri kimwe icyo aricyo cyose mwifuza turabandikiye ndetse nka Washington cyangwa se nka White House muri make ya Maison de Blanche twabandikiye ibaruwa ikomeye cyane ndetse igomba kubageraho nk'abashinwa mwe kuguma kuba mwateza ibibazo ndetse igihugu cyangwa se icyo kirwa cya Taiwan dore ko twifuza ko mwabaha ubwigenge bwabo bifuza mukareka kuba mwakomeza kubabangamira
Amerika ni igihugu cyiteguye kuba cyazana intwaro zidasanzwe ku kibuga cy'imirwano ndetse tukazana n'icyitwa imbunda zacu za rutura amata akomeye cyane yose akija ku kibuga cy'imirwano buri kimwe cyari cyo cyose twumva twafasha ikirwa cya Taiwan kigomba kuba cyahagera. Iyi baruwa yaje kwinjira rero mu murwa mukuru Beijing w'igihugu cy'Ubushinwa ndetse baruwa irimo iraburira igihugu ndetse cy'Ubushinwa. Ubushinwa bumaze kuyisoma nta gutinda bwahise bugohereza indi baruwa ikomeye cyane. Nta bindi rero Perezida Xi Jinping ushize amanga ndetse n'ubwoba bwinshi yabaye yabushyira hasi yasubije Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko yiteguye kandi bagire vuba rwose ngo nta kibazo na gito yafite uyu mugabo ndetse ukomeje kugaragaza imbaraga zikomeye cyane ku kibuga cy'imirwano anavuga yuko yiteguye guhangana na buri umwe wese dore ko anavuga yuko Abanyaburayi bifuje kurimbura igihugu cy'Ubushinwa kuva kera aranavuga yuko rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta kindi kibizitera nuko bazitishimiye iterambere ry'igihugu cy'Ubushinwa. Ubushinwa ni igihugu rero cyateye imbere ndetse ku rwego ruri hejuru cyane nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Ni mu gihe kandi tudasanzwe ku kibuga cy'imirwano uyu mugabo afite gahunda ikomeye cyane ndetse iyo gukomesha igihugu cya Ukraine kugira ngo yerekane nibura Leta Zunze Ubumwe za Amerika yuko zibeshye ndetse zanamwibeshyeho. Perezida Vladimir Putin kandi ikindi ugomba kumenya nuko ubu ngubu icyitwa urugamba yamaze kuruhindura ni mu gihe Kremlin yari isumbirijwe n'ibitero by'ingabo z'igihugu cya Ukraine biziraho ndetse bikaba ari ibitero byaturukaga hagati ya Chechnya kakaba ari agace kari mu majyepfo y'igihugu cya Ukraine ndetse na Makroiva. Ibi ni ibiciro bikomeye cyane ingabo z'igihugu cya Ukraine bivugwa yuko amashyamba ari muri utu duce zikomeje kuyishamo zikagaba ibitero bidasanzwe ku birindiro by'ingabo z'igihugu cya Ukraine ziri muri kano gahugu ndetse cyangwa se ziri muri kano karere ka Crenson kaje kwigarurwa ku itariki ya kabiri ndetse kugera ku itariki ya gatatu nkuko byaje kugenda bigaragara kuri page na shushe z'ibinyamakuru bigiye bitandukanye aho bigaragaza neza ko Perezida Volodymyr Zelensky yakamejeje ku kibuga cy'imirwano ndetse ashaka kwigara ibice bigiye bitandukanye. Gusa ingabo z'igihugu cy'Uburusiya uyu munsi zamwadukiriye bimwe mu bitero bidasanzwe Uburusiya bukomeje kugenda bukora ni ibitero bikomeye cyane ndetse ni ibitero bikomeje kugenda bivugisha Perezida Volodymyr Zelensky amanywa nijoro. Nkuko bigaragara rero ubu ngubu ingabo z'igihugu cya Ukraine zamaze kubangira amaguru ingataho zirukanse zihunga ibitero by'ingabo z'igihugu cy'Uburusiya ndetse byaje kubera mu kirere aho indege za drone ndetse zitagira abapayiroti zaje kurasa ku buryo bukomeye cyane hano mu gace ka Crenson. Byagaragaraga neza ko Perezida Volodymyr Zelensky akomeje kugenda kumirwa ndetse n'ingabo z'igihugu cya Ukraine abasirikare be bakomeje kuba bagira ubwoba bw'ibitero by'ingabo z'igihugu cy'Uburusiya. Uburusiya bwakamejeje kandi bwashyize imbaraga ku kibuga cy'imirwano aho Perezida Vladimir Putin abona yuko uburengerazuba nta muhwe na nkeya bumufitiye kandi bukomeje kwifuza kuba yarimbuka we. Kandi icyo uyu mugabo akomeje gusezeranya Moscow nuko arimo arayibwira kuko byagenda kose itazigera ibura umutekano mu gihe akiri umuyobozi dore ko n'abaturage b'i Moscow bamukunze kubi ndetse kandi bakomeje kwishimira Perezida Vladimir Putin. Reka tugaruke ku muryango w'ubwirinzi wa gisirikare mu Burayi NATO nawe ukomeje kugenda uvugwa kenshi ndetse mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye mpuzamahanga bikomeje kuvuga yuko umuryango ufite ikitwa uruhare rukomeye cyane ndetse na runini ku mirwano ikomeye cyane irimo irahera mu gihugu cya Ukraine ndetse nk'uko bigaragaza ko ibihugu bigiye biwurimo